Iyi ni Ambassadors of Christ Choir, korali y'ikimenya bose gusumba kuri umuravumba, haba mu Rwanda ndetse no mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, East Africa. Korali y'ibigwi n'amateka ahambaye, korali yaciye impaka kuva mu myaka myinshi itambutse, n'ubu kandi ikaba ikiyoboye. Gusa uyu munsi siyongeye kuvugaho, ahubwo ngiye kuvuga kuri umwe mu baririmbyi bayo bakomeye b'inkingi za mwamba muri yo, ariko kandi akaba n'umwe mu bamenyekanye cyane kurusha abandi muri iyi korali. Bamwita Sarah Sanyu. Ni umuririmbyi w'iyi korali, ariko kandi akaba n'umuhanzi cyangwa umuririmbyi uririmba ku giti cye kuva muri 2020. Uwera Sarah Sanyu, ijwi ryiza ryo si ryo yinginga, ni ijwi ryizihira abaryumva rikaryohera amatwi. Mu ndirimbo ze yakoze ku giti cye harimo n'iyi. Abenshi mwamukunze cyane kubera indirimbo nyinshi za Ambassadors agaragaramo ari we uziyoboye. Kugeza uyu munsi aho anaririmba ku giti cye. Ariko se ni bangahe mufite byinshi mu muziho byihari biri inyuma y'umuziki? Avuga ko kuririmba ari ibintu byamuzaniye igikundiro mu bantu, ndetse ngo ni ibintu arambyemo cyane kuko yabyinjiyemo ari umwana muto akiga mu mashuri yisumbuye, kugeza uyu munsi ubwo ari umubyeyi w'abana 2. Uyu mugore rero nihariye uburanga bugaragarira buri wese, useka neza, akarusho akagira utunogo ku matama, facette. Benshi baramukundira ubwitonzi n'umutima mwiza agira, ariko se ubundi mu by'ukuri Sarah Sanyu ni muntu ki? Nk'ibindi byamare byose rero, uyu nawe yibasiye n'aba-YouTuber benshi bamubaza bati ko bavuga ko yavukanye sida, nibyo cyangwa ni ukubeshya? Abantu batandukanye kandi iki kibazo bagihuriyeho, ndetse bamwe banagitonganiramo, bamwe bati ntago ari byo, ni ukubeshya, ntayarwaye. Abandi bati muri mwese ntawamupimye. Ariko se muri ibyo byose ukuri ni ukuwe? None se nawe waba warigeze wumva iby'izo nkuru zavuga ko Sarah Sanyu y'abana virusi itera sida? Birashoboka ko mu myaka yatambutse rimwe cyangwa se kenshi waba warumvise umuntu abikubwira, cyangwa ukumva abandi babiganiraho bavuga ko uyu mudamu ngo yaba yaravukanye ubwandu. Niba warabyumvise se wabyumviye he, ubyumva nande? None si iyi nkuru yari ukuri koko, cyangwa ni ibinyoma n'ibihuha bidafite ishingiro? Ariko se niba koko byari ibihuha, byaturutse? Reka tubyinjiremo turebe ukuri kwabyo, tunarebere hamwe amateka yose n'ubuzima bw'uyu mudamu yanyuzemo kuva mu bwana bwe kugeza uyu munsi ubwo ari icyamamare muri gospel yo mu Rwanda. Mbere yuko nkomeza ariko nizere ko wamaze gukanda like kuri iyi video. Niba kandi ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, kora subscribe kugira ngo utongera gucikwa n'ibyegeranyo bicukumbuye ndetse n'inkuru z'urukundo nziza tubagezaho umunsi ku munsi. Amazina ye yose ni Uwera Sarah Sanyu. Yavukiye mu gihugu cya Uganda, avuka ari umwana wa 4 mu muryango w'abana 5, barimo uwitwa Manzi, banaririmbana muri Ambassadors of Christ. Amashuri yisumbuye yayarangirije muri College Adventiste de Gitwe, aminuriza muri kaminuza ya ULK i Kigali. Uyu ni umuririmbyi ukomeye cyane muri korali Ambassadors of Christ. Kugira ngo byumve neza, ndakubwira ko ari inkingi ya mwamba muri korali, cyane mu ijwi rya soprano. Niwitegereza neza mu mashagi atandukanye ya korali Ambassadors of Christ, uzasanga Uwera Sanyu aba ahagaze ku murongo w'imbere. Ubundi uzasanga inshuro nyinshi hari utera zimwe mu ndirimbo z'iyi korali kubera ubuhanga afite mu kuririmba, bikuyongeraho no kuba afite ijwi ryiza. Sanyu yinjiye muri Ambassadors mu mwaka wa 2006. Ukurikije imyaka afite ubu ngubu, birumvikana ko icyo gihe yari akiri umwana muto, nk'uko abyivugira ko yari akiga mu mashuri yisumbuye. Uwera Sarah Sanyu ni umwe mu baririmbyi b'abahanga u Rwanda rufite, ndetse akaba anakunzwe n'abatari bake kubw'impano y'ijwi ryiza afite. Ni umunyarwandakazi, akaba n'umubyeyi w'abana 2, umuhungu n'umukobwa. Umugabo we yitwa Emmy Kayumba, banakoze ubukwe ku itariki ya 29 Nyakanga muri 2018. Byumvikane neza ko kuri ubu bamaze imyaka irenga 7 babana nk'umugore n'umugabo. Kuri bamaze gushyira hanze indirimbo ze ku giti cye zirenga 5, utabareyemo izo yakoranye n'abandi bahanzi. Muri izo harimo yitwa Mwana wanjye, hakaza Mwana w'umuntu, Nitashinda, Umunsi mushya yakorewe na producer Ishimwe Clement. Uyu muramuzi cyane muri Kina Music, akaba umugabo wa Knowless Butera n'iyitwa Omora. Ni nyuma yuko Sarah Sanyu yatangaje ko agiye gutangira kuririmba ku giti cye, ariko nanone bitavuze ko avuye muri korali Ambassadors of Christ. Indirimbo akunda cyane muri iyi korali yitwa Imirimo yawe Mana, naho umurongo wo muri Bible akunda cyane ni Zaburi ya 23. Mu buzima busanzwe bw'uyu muririmbyi, usanzwe ari indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, avuga ko ikintu cyamushimishije kuruta ibindi mu buzima bwe ari umunsi yibarukagaho imfura ye.
Ibi ngo byaramurenze abura icyo yakwitura Imana usibye kuyiha amashimwe yari amwuzuye mu mutima kubwo kumuhindurira izina akava mu bukuma akitwa umubyeyi. Reka hano mbere yuko nkomeza mbanze nkubwire gato ku bwa ya nkuru yavuze ko uyu Sarah Sanyu yaba yaravukanye virusi itera sida. Byaje biti? Kuva yatangira kuririmba muri Ambassadors of Christ Choir akajya agaragara ku murongo w'imbere ndetse akenshi akagira indirimbo zimwe na zimwe ayobora azatona, Sarah yatangiye kuba umusitari, abantu benshi baramumenya baranamukunda. Muri uko kwamamara rero nibwo mu myaka ya za 2010 hadutse inkuru zavugaga ko uyu mukobwa wari ukiri muto icyo gihe yaba yaravukanye sida. Abantu barabiganiraga cyane mu masaro cyangwa ahandi hantu habateraniye abantu benshi. Iyo hajyagamo indirimbo ya Ambassadors cyangwa hakaba ikindi kintu cyose gituma haganirwa kuri iyi korali, byabaga bigoye ko iyo ngingo yasozwa hatagize uvuga ko uyu Sarah Sanyu yaba arwaye sida. Ukajya kumva umuntu aravuze ngo disi kano gakobwa keza kavukanye sida. Sinshaka kwemeza ko abantu bose bumvise iyi nkuru, ariko nzi ko mu bakuri iki kiganiro bamwe muri mwe mwabyumvise. Biranashoboka ko uri no mu babiganiriyeho n'abandi cyangwa uri mu babiganirijwe. Niba urimo utubwire muri comment. Ntabwo bizwi neza aho aya makuru yaturukaga n'uwayazanye bwa mbere, ariko ikiriho nuko ari inkuru yakwiriye igihugu cyose mu bice bitandukanye byacyo. Gusa yari inkuru y'igihuha cyambaye ubusa, kuko nagerageje gushaka amakuru no gucukumbura ngo ndebe koko niba hari inkuru yaba yaranditswe mu binyamakuru cyangwa ngo Sarah Sanyu ubwe aba ari we ubyivugira cyangwa aho yaba yarabibajijweho, ariko nta na hamwe nabonye. Sinzi uwahimbye ikinyoma, ariko kandi uburyo cyakwiriye igihugu cyose nabyo biratangaje ndetse n'ibyo kwibazaho. Igitangaje nanone nuko haba mu biganiro byose yaba yarakoze ku ma YouTube channel cyangwa mu ndirimbo agaragaramo, biragoye ko muri comment z'izo nkuru haburamo umuntu wavuze ko uko kurwara sida kwamuvuzweho. Urugero, ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu 2018 ikinyamakuru inyarwanda.com cyanditse inkuru ufite umutwe ugira uti Uwera Sarah Sanyu ishyiga ry'inyuma muri Ambassadors of Christ Choir agiye gukora ubukwe. Nk'uko byumva yari inkuru isanzwe yavugaga ko Sarah Sanyu agiye gukora ubukwe, ariko igitangaje witwa Gasongo yaje muri comment arandika ati uyu se bavuga ko arwaye sida baba babeshya kabisa. Na Knowless nuko bavugaga, kereka niba baba bashaka nabo baba barwaye. Icyo gihe nabwo byabaye urubanza muri comment, bamwe bati baramubeshyeraga, abandi bati uvuze nabi, ubwo kandi rubura gica. Ibyo byose rero bisobanuye uburyo inkuru yasakaye hirya no hino mu gihugu. Gusa nyine byaje kugaragara ko cyari igihuha kidafite aho gishingiye. Sarah Sanyu nta sida arwaye, ndetse n'uwakwije icyo gihuha ntabwo yigeze amenyekana. Nyuma y'umuziki, ibindi bintu Sarah akunda cyane harimo gusura inshuti ze, gusura abatishoboye, guha umwanya umuryango we no gusenga cyane. Iyo asobanura ibi avuga ko iyo ataza gukora umurimo wo kuririmba yari gukora ibikorwa by'urukundo birimo gufasha abakomerewe n'ubuzima n'ibindi byinshi. Kujyanye n'icyo kunywa, we ngo yikundira amazi, icyayi n'amata. Naho kurya agakunda ibyo bitarimo amavuta, ibyo twakwita ibya Kinyarwanda, birimo umwumbati, ibijumba, amateke n'ibindi nk'ibyo. Iyo umubajije korali akunda akubwira ko korali zose azikunda, ko nayagira yihariye, ariko ngo mu bahanzi basanzwe wakunda ni Kanyomozi wo muri Uganda. Mu buzima busanzwe nyuma yo kuririmba no gukorera Imana, Sarah Sanyu ni umukozi wo muri banki ya Goshen Finance. Naho ku by'idini ni umudivantiste w'umunsi wa karindwi usengera ku itorero rya Kibagabaga English Church, ariko akaba ari umwizera wo ku itorero rya Remera. Kuririmba no gukora umurimo w'Imana mu buryo ubwo ari bwo bwose ngo nibyo binakunda cyane yishimira gukora. Sarah Sanyu ni umumama uhorana akanyamuneza ku maso n'inseko izira imbereka, ku buryo ntatinya kuvuga ko yatwaye amarangamutima ya benshi b'igitsina gabo. Nk'uko bisanzwe twese turabizi ko umuntu agira ibimushimisha akagira n'ibimubabaza. Sarah Sanyu aganira n'Igihe yatangaje ko igihe yababaye kuruta ibindi byose, igihe cyamushenguye kandi atazibagirwa mu buzima bwe, ngo ni umunsi yaburagaho ababyeyi yakundaga cyane. Gusa abana ngo ntiyakwibagirwa ibyo Imana yamukoreye ubwo yarokokaga impanuka yabaye kuri Ambassadors of Christ muri 2011 ubwo barimo bava kuririmba Tanzania. Ni igihe cyamushenguye umutima, ariko abana agatanga amashimwe menshi ku Mana. Zimwe mu nzira z'umusaraba yanyuzemo harimo kuba yarabaye imfubyi akiri muto, ubuzima bwe bukaza gukomeza mu kigo kirera imfubyi. Ushobora gutekereza ko impano yo kuririmba ayikomara ku babyeyi be, ariko siko bimeze, kuko ababyeyi batakundaga kuririmba ahubwo ngo bakundaga gusenga cyane.
Ibi bikaba byaraviremo umugisha mwinshi umwana wabo Sarah Sanyu. Avuga ko bari batuye kera habaga abazungu bakundaga kuririmba, bakaba ari nabo bamufashije kuvumbura impano yari yifitemo yo kuririmba. Ngayo nguko rero, ngayo amateka y'ubuzima bwa Sarah Sanyu mwamenye cyane muri Ambassadors of Christ Choir. Wakoze cyane kubana natwe, nansoreje inkuru yacu ngushimira ko babanye natwe, naho ubutaha Imana ibarinde.